ako kawunga ibigo dufite birangana iki? Ikibazo rero, ikibazo ufite ari kimwe. No. Ukuri kurakutaka. Oya nta kuri. Ntango umuntu uremera ko kawunga kazamutse cyane gubyemera. Wowe ibintu urimo kuvuga nyine bibikize kazamutse ku isoko. Kazamutse gute? Abahaha barabizi niba udahaha wowe simbizi. Umva nge mfite ikipe ngurira ibyo kurya. Niba ufite aho biguragira n'ahandi. Ako kawunga kazamutse gute? Ndashaka umbwire akawunga kava i Bugande ni kangahe? Karuta gakorerwa mu Rwanda ubwinshi. Kitwa gute? Uko amazina se ngenda yazi. Mutabaruka naneze ko uri umuntu ahubwo uvuga n'ibintu wakoze research. Unyumvira ra? Umva ori ajyanda hose. None z'abantu bihe ndashaka kubimbwira. Akawunga karazamutse. Akawunga sibyo nakubwiraga ejo bundi. Niba abanyarwanda ejo bavugaga ngo abantu bose ngo bahinze ibigori ngo none ngo ibigori byabo ngo byabuza ababigura. None ibyo bigori mwabikozemo akawunga. Igihe bitarakorwa. Bada reka nkubwire n'ikintu kimwe. Ndashaka abantu babyumve. Ibi ubwabyo nge ntekereza yuko ni n'igihe kugira ngo it is a wake up call ku banyarwanda b'imbere mu gihugu bumva yuko tutagomba gutungwa no gore tuzana ibintu by'ibyo kurya mu gihe dushobora kubikorera hano iwacu. Ako kawunga ibigo dufite birangana iki? Ikibazo rero, ikibazo ufite ari kimwe. No. Ukuri kurakutaka. Oya nta kuri. Ntango umuntu uremera ko kawunga kazamutse cyane gubyemera. Wowe ibintu urimo kuvuga nyine bibikize kazamutse ku isoko. Kazamutse gute? Abahaha barabizi niba udahaha wowe simbizi. Umva nge mfite ikipe ngurira ibyo kurya. Niba ufite aho biguragira n'ahandi. Ako kawunga kazamutse gute? Ndashaka umbwire akawunga kava i Bugande ni kangahe? Karuta gakorerwa mu Rwanda ubwinshi. Kitwa gute? Uko amazina se ngenda yazi. Mutabaruka naneze ko uri umuntu ahubwo uvuga n'ibintu wakoze research. Unyumvira ra? Umva ori ajyanda hose. None se oya. Ikibazo rero, ikibazo nuvuga ibintu ntuvuge n'akawunga. Ikibazo ugiye kuba umufana ku rusuko waba umunyamahanga. Oya ntabwo ruvuga ngo ndi umufana. Ariko iyo umuntu avuze ibintu kumva ari amafuti urabwira ngo ibiciro byazamutse ngo kubera ikibazo. Ntabwo byazamutse se. Byazamutseho kangahe? Mu bucuruzi hari icyo twita speculation. Mu bucuruzi hari icyo twita speculation. Yego ndemera yuko hariho ikibazo urumva kubera wenda ibyavagayo hari vacuum byasize sibyo. Ariko nanone to which extent compared to the sovereignty of the country? No ntacyo bidutwaye. Umva our sovereignty is far bigger than that stupid code flour. Yes. None se kuki hatashakwa inzira yakoroshya ibyo bibazo? Nibyo birimo. None se ikibazo it takes two to tango. Mutabaruka bisaba. None se ibara usomye iri koroshya ikibazo. Nibyo nkubwiye it takes two to tango. None se urashaka bigende bite? Niba perezida Kagame ati ngewe wakora ibindi ariko sinzapfukamira umuntu. I exhausted all the means possible. None ukabona the counterparty arashaka kugira ngo yigire mwiza yandika ibintu nk'ibi ngibi. So what is the conclusion? Ahubwo igishoboka ni ikirero. Okay. Icyo cyagombye igishoboka ikiriro. Igishoboka nuko mbere na mbere abanyarwanda ubwacu tugomba gushaka how especially the private sector uburyo tugomba occupying that so called vacuum. Wibyita so called that ukambwire ntabwo igihugu kiri at crisis kuvuga ngo ese ndashaka internal food basket y'u Rwanda irangana gute kugira ngo declare it as a crisis. Erega buriya kugira ngo bizabe crisis cyari cyo bisaba. Ari ibyo ngibyo uzasaba igihe. None se ugira ngo dukomeje gutya situation igakomeza kuba gutya. Nose mutaruka ngo izagenda kabaza ikibazo kimwe. Dutunzwe n'ibyo kurya biva i Bugande ku kigero kingana gute? Oya reka kuvuga ngo subiza. What is the percentage? Ikibazo rero wowe umbaza ufite ikindi gisubizo. Oya ndakubaje what is the percentage? Ushaka ngusubize. Numbwire en pourcentage ureka kuvuga ibintu biri muri vacuum gusa. Okay. None se pourcentage ndazikora muri minota. Nawe ngiye kubaza ikibazo none. Nawe kora pourcentage umbwire none ibidutunze ujyanije n'ibyi Bugande ibyinshi nibihe? Ibyinshi nibihe? 90% biri mu Rwanda. Ubaze ryari? Reka nkubaze. Ubaze ryari? Nibikwereka n'ibintu byo. Wibariye cyane niba utarize imibare. Imibare ni reka nkubaze. Reka nkubaze. Subiza nyine. So arya iki? Arya kawunga kuri Bugande. Ubu make so atunzwe na kawunga ki Bugande. Yes. Ufite n'ikibazo bayi. Nta kibazo mfite ngewe. Nta kibazo mfite. Ufite ikibazo. Nkuko tubayeho se u Rwanda rubayeho. U Rwanda rubayeho. Stop reka kuvuga ngo u Rwanda rubayeho. Niko rubayeho. Ceceka. Vakati. Ceceke. U Rwanda niko rubayeho. Niko rubayeho turahaha. Ufite n'ikibazo gikomeye wowe. Turahaha. Ubahahirane buremye. Nta gihugu kidahaha. Kuko nano ba supermarket birimo. None se bivanze ariko ndashaka gufunga imipaka ariko barafunze. Sibyo oya mutabaruka. Ruguru barafunze. Sibyo ubwenge kugiye. Guteze gushyira kugiye no kwemera ibyo uvuga gusa. Ibikize. Ibyo urimo uvuga uravuga ibintu biri ndakubwiye Abanyarwanda ni miliyoni zingahe? Miliyoni 13 ubu ngubu. Miliyoni 13. Izo miliyoni 13. Mbwira uti mu cyaro abangaba naba hatuye abantu bangana iki? Bose batunzwe n'ibivi Bugande.
none se wowe utunzwe n'iki? njye ntuzwe n'iki? tubwira ibigutunze. njye ntuzwe n'iki? ntuzwe n'amaboko yanjye. urya amaboko? ntuzwe n'iki? mbese ibyo kurya ndya umuceri w'ibugarama, nkarya umuceri hari uva muri Pakistan. by the way icyo ushobora kuba utumvise uyu munsi, abadepite ku munsi wese bavugana